nasomye inkuru ikomeye ngo abantu bajyaga bagira ibyago, ntago ari uriya mugore gusa, ahubwo abantu bajyaga bagira ibyago bose ngo bakizwaga ngo nuko bamukozeho. Ndaza kuvuga utuntu duke ariko ndababwira kuri systeme yo gukoraho yamukoreho. Systeme niko nayize, systeme mukoreho. Haleluya! Kuko ifite imbaraga zo gukiza. Ndumva ariyo ngambiriye ku mwuka aza kuduhishurira muri literaniro kugira ngo duhuze gusenga. Ubundi gahunda ni ugusenga. Iyo abantu bagiye gusenga baganira ijambo ry'Imana kugira ngo baze guhuza umutima. Impamvu yo kuvugana ijambo ry'Imana mbere yuko basenga ni ukugira ngo basenge bahuje umutima. Mu minsi 10 intumwa zamaze i Yerusalemu zaganiraga ijambo ry'Imana ngo bamaze kugira imitima ihuye baza kuzura umwuka wera. Haleluya! Muzi impamvu tutajya tuzura twebwe iyo duhuye nuko guhuza umutima byanga. Tuvuga ijambo ry'Imana bakamwe bakarirebera mu biryo, abandi bakarishyira muri kawunga, abandi bakarijyana mu nzu, abandi bakarijyana mu yo babasohoyemo, abandi bakabihuza nayo gukodesha, abandi bakabihuza nayo abana babuze, abandi bakabihuza n'inkwano. Guhuza umutima ahantu ho mu mwuka bikanga. Ariko Yesu tumwinginge duhuza umutima mu izina rya Yesu. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Dusome ijambo ry'Imana. Turasoma ahantu habiri, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko ibice 3. Hanyuma kubaje twarangije kwakirana, nitwa Claudette Mukahirwa, ndi umudamu. Hanyuma nsengera ku itorero rya Kacyiru. Imana ihimbazwe ko dusozanyije umwaka mu bantu dukundana, niko mbitekereza. Njyewe ndabakunda ariko ndatekereza n'abakristo bo mu biryogo dukundana. Abantu rero dukundana nifuje ko twasozanya umwaka. Mbonye uko mumeze murimo, ndashimira Yesu wabihisemo gutyo. Haleluya! Hanyuma dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko ibice 3 umurongo w'9 n'10. Ndumva turi busome hake ariko turavuga byinshi tugenda twirifaringa mu ijambo ry'Imana. Ku bantu rero bakunda kuryoherwa no gusoma baze gusoma, ndaza kubabwira n'ahandi bari busome kugira ngo bahuze ayo makuru, kuko ijambo ry'Imana ryisobanura kenshi umuntu arisomye. Niyo mpamvu mbifurije kuza kongera gusoma. Ariko dusoma aho ngaho ibice 3 umurongo w'9. Haravuze ngo abigishwa, arababwira ati, abwira abigishwa be kugumisha ubwato butoya hafi ngo abantu batamubyiga, kuko yakijije benshi. Nicyo cyatumye abari bafite ibyago bose bamubwiraga ngo bamukoreho. Ndasubiramo 10. Aravuga ngo kuko yakijije benshi, nicyo cyatumye abari bafite ibyago bose bamwingingira kumubwira ko bamukoraho. Amen. Dusome naho insanganyamatsiko iri ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 8. Ngewe nari nifuze no gusoma Mariko nawe yabyanditse neza, ariko turasoma aho itorero ryahishuriwe ko tuzakoresha. Ariko na Mariko ibice 5:25 kugeza 34 muzahasome ku bakunzi bafite n'umwanya, kuko Satani nagawuduha pe, nagawuduha. Ariko tuzajya tuwumwiba twebwe, tuze duterane. Kandi turabashimiye cyane ko mwirukanse mukawumwiba mukaza mu materaniro kandi ntagihaduha. Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Imana ibaha umugisha cyane. Hanyuma mirongo ibice 8 njyewe numvise twahera kuri 43. Haza umugore wari uri mugongo, wari ubimaranye imyaka 12, kandi wari warahaye abavuzi ibintu bye byose, nyamara ntihagira n'umwe ubasha kumuvura. Nyumvira. Nuko amuturuka inyuma akora ku nshunda z'umwenda we, uwo mwanya amaraso arakama. Yesu arabaza ati, ninde unkozeho? Bose barahakana. Petero na bagenzi be, ubwo nabigishwa, kandi baravuga bati, erega databuja, abantu barakugose barakubyiga, nawe ukabaza ati ninde unkozeho? Hanyuma Yesu aramubwira ati, hariho unkozeho
kuko menye ko imbaraga imvuyemo, nuko uwo mugore abonye ko adahishwa aza ahinda umushyitsi, amwikubita imbere amubwirira mu maso y'abari aho bose. Nibyo icyatumye amukoraho icyatumye amukoraho nuko akize muri ako kanya. Yesu aramubwira ati, mwana wanjye, kwizera kwawe kuragukijije, igendera amahoro. Ako kantu Yesu avuze murakumvise? Yesu afite imbaraga zo gushimangira ibyakoze akabivuga muri rubanda. Haleluya! Turirimbe rero gato, hanyuma tuganire ibintu bikeya, dufate umwanya dusenge, kuko iyi ni imbaraga, ni umurimo w'ubuntu. Mwabwirijwe ibintu byinshi, ndumva nshaka ko dufata umwanya tukaza gusenga operation ikatubaho. Haleluya! Izo mbaraga, ubwo buzima bukaza kuri twebwe, kuko turi no gusoza umwaka, turinginga Yesu ko tumaze iminsi myinshi duterana, ariko basi iyo operation dusoza umwaka abariro itubaho. Hanyuma turirimbe, ba worship team niba bishobora bagaruke gato, hanyuma turirimbe tugiye iwacu mu ijuru, hanyuma tuze twisigara. Harimo akantu karemereye kavuga ngo hari akantu karimo kuri 3 ngambiriye kavuga ngo mwiringire agukiza ubu. Yesu nagarazi gahunda afite yo gukiza. Yesu ntawema gukiza abantu. Yesu aradukoraho, turamukoraho, ariko nawe imbaraga turagerageza imuvemo. Haleluya! Hari ama operation araza guhana, aradukiza icyago, ariko hari imbaraga ari bwumve ko tumukuyemo. Mu biryogo tugerageze yumve hari imbaraga imuvuyemo, ku mbaraga z'amasengesho turi musengere hano. Haleluya! Tugiwa chumishura uze misigara usigize umucunguzi, muze misigara, abagezeyo barakwiriye, baranezerwa umwana w'Imana, abandi bari mu nzira, muze misigara, abagezeyo barakwiriye, baranezerwa umwana w'Imana, abandi bari mu nzira, muze misigara, azaba umucyo mw'ijuru, muze misigara, muve mu mwijima mubiwe, muze misigara. Hari kamba Yesu azatwambika, iyo tuzanezerwa n'abakijijwe, ibyiza tubisangire. Haleluya! muze misigara. Hari kamba Yesu azatwambika, tuzanezerwa n'abakijijwe, ibyiza tubisangire, muze misigara. Ushaka ko tujyanayo. Haleluya! Wihane, iringire we, iringira gukiza. Nushaka ko tujyanayo, wihane, nushaka ko tujyanayo we, wihane. Haleluya! Nushaka ko tujyanayo, wihane we, iringira gukiza. Amashi wihane, kandi uwo mutwaro wikorewe,
emera ugutururuke ko tuzabane mw'ijuru ihane kandi uwo mutwaro wikoreye haleluya emera ugutururuke ko tuzabane mw'ijuru ihane kandi uwo mutwaro wikorewe emera ugutururuke ko tuzabane mw'ijuru ihane kandi uwo mutwaro wikorewe emera ugutururuke ko tuzabane mw'ijuru ihane kandi uwo mutwaro wikorewe emera ugutururuke ko tuzabane mw'ijuru ihane ihane. amen cyamumwikirize yesu ashimwe cyane dufite insanganyamatsiko ngewe iyo itorero ryateguye gahunda nizera ko imana yabaciyemo kugira ngo ihe ubutumwa itorero kandi ihe ubutumwa igihugu haleluya kandi ubutumwa uko imana ishaka ko bigenda kuko nta muyobozi n'umwe ubaho imana itabishaka hanyuma tugendera muri uwo mwuka tugasenga cyane ntabwo biba byoroshye ariko Yesu arabikora haleluya hanyuma twasomye inkuru ikomeye ngo abantu bajyaga bagira ibyago ntago ari uriya mugore gusa ahubwo abantu bajyaga bagira ibyago bose ngo bakizwaga ngo nuko bamukozeho ndaza kuvuga utuntu duke ariko ndababwira kuri systeme yo gukoraho yamukoreho systeme niko nayize systeme mukoreho haleluya kuko ifite imbaraga zo gukiza ndumva ariyo ngambiriye ku mwuka aza kuduhishurira muri literaniro kugira ngo duhuze gusenga ubundi gahunda ni ugusenga iyo abantu bagiye gusenga baganira ijambo ry'Imana kugira ngo baze guhuza umutima impamvu yo kuvugana ijambo ry'Imana mbere yuko basenga no kugira ngo basenge bahuje umutima mu minsi 10 intumwa zamaze i Yerusalemu zaganiraga ijambo ry'Imana ngo bamaze kugira imitima ihuye baza kuzura umwuka wera haleluya muzi impamvu tutajya tuwuzura twebwe iyo duhuye nuko guhuza umutima byanga tuvuga ijambo ry'Imana bakamwe bakarirebera mu biryo abandi bakarishyira muri kawunga abandi bakarijyana mu nzu abandi bakarijyana mu yo babasohoyemo abandi bakabihuza nayo bagukodesha abandi bakabihuza nayo abana babuze abandi bakabihuza n'inkwano guhuza umutima ahantu ho mu mwuka bikanga ariko Yesu tumwinginge duhuza umutima mu izina rya Yesu haleluya hanyuma nibajije ibintu nka 5 kuri uyu mugore hanyuma nimara kwibaza ibyo bintu nibajije sinzi nawe uze kubyibaza hanyuma mbabwire ako ga systeme kamukoreho ahantu kakoze ntabwo ndatinda cyane hanyuma tuvuge imbaraga zo gukoraho aho zitandukanira nizo kumubyiga simwumvize ko hari nabaze mu iterano baje kumubyiga hanyuma tutaza kubyina cyane kandi turi mu cyiciro cy'abamubyiga hanyuma twebwe twikure mu cyiciro twijyane mu kindi cy'abafite gahunda yo kumukoraho kandi akumva uko abaye tumukoreho Yesu yumve uko dusoza umwaka tumukoreho yumve ukuntu abaye agira imbaraga agutakaza usibye dirija agira imbaraga zimuvamo yumve uko abaye haleluya tumukoreho Yesu ntago afite impamvu zuko adashaka ko tumukoraho hari ukuntu abantu batangiye kugira intege nke wumva umuntu asenze ngo Uwiteka ngo turagushimiye ngo singutotesha amagambo menshi ngo nkugutegeka iyo wagiye mu butayu kuyamutotesha iyo nzara iri kukujya kuyamutotesha kuki ntago yigeze ashyiraho imiryango y'abayamutotesha haleluya ahubwo yafunguye umuryango ngo abantu bayamutoteshe kuko Imana yatumye Yeremiya iramuga ngo ajya guhanura agezeyo baramukubita banaramufunga aravuga ngo nabaza ndumva nshaka kunabaza
Yesu ajya abisaba abantu akababwira ngo bamutabaze. Rero nta kibazo afite cyuko turamukoraho mu ijuru tukahabuza amahoro, tukabwira abamarayika ngo turabatumiye ibizima namwe mwigire bugufi, turashaka kumukoraho. Ni umwami watubambiwe, ni umwami watwitangiye. Haleluya! Tubatumire ibizima tubabwire ngo mwegere bugufi, dutumire abamarayika begere bugufi, dutumire abaserafi begere bugufi, tubabwire ko dushaka kubamukoraho kubera ko atubaniye neza. Dusoza umwaka. Haleluya! Kandi ntabwo ndavuga kugushima, kandi bindimo mana, bindimo ukuntu. Haleluya! Reka ngezaho. Haleluya! Kugira ngo tunatahe. Umugore yari afite icyago. Bibiliya yivuze, mumbabarire tuze kubyumva, iki cyago gishobora gukora ku buzima bw'umwuka, sibyo? Nitujya ahantu hamwe. Iki cyago ni ijambo ry'Imana bagikoze, babyanditse nk'umugore wavaga wari mugongo, sibyo? Ariko umuntu ashobora no kugira icyago kitari icy'umubiri cy'ahantu ho mu mwuka, akabava pe, akaba yaratobotse. Kuko mu gakiza bakagereranywa n'inkuge mu mazi, sibyo? Agakiza niba ari ubwato, ushobora no gutoboka mu gakiza, isi ikajya yinjira. Rero tubijyana ahantu hose kugira ngo tuze kuganira n'Imana, Imana ihimbazwe. Rero uyu mugore yaravaga, ubuzima bwe bwaba ubwo mu mwuka, burashoboka ko bwaba ari ubwo mu mwuka, birashoboka ko bwaba ari ubwo mu bugingo. Ni icyago. Kandi twasomye ngo abantu bose bari bafite ibyago, niko twasomye muri Mariko, ngo bajyaga bakoresha iyo systeme yo kumukora, ngo kandi abamukozeho bose, haleluya, ngo bajyaga bakira ibyago byabo. Rero uyu mugore yari afite icyago. Uyu mugore tumushushanye n'itorero n'umunyetorero, ntitubigire muri rusange. Uyu mugore kuko umugore ashushanya itorero, tumushushanye n'umunyetorero wateranye hano, sibyo? Ashobora kuba afite icyago mu mwuka, ashobora kuba afite icyago mu bugingo, ashobora kuba afite icyago mu mubiri. Iyo mitsima uko ari itatu, Yesu niko yavuze abwira n'Abagalatiya, aravuga ati mwebwe umwuka, ubugingo n'umubiri birindwi, sibyo? Hanyuma aho hose tuhafate, dutekereze ko uyu mugore afite icyago mu mwuka cyangwa mu bugingo, hose turahasengera kugira ngo tuze kumukoraho biri nyabyo. Icya kabiri ni abavuzi. Abavuzi yagiye ageraho azi ko bari bumukize. Abahanuzi, abakozi b'Imana, abafite utuvuta dushyushye n'udukonje, abafite akaganza gashyushye, abakubita hasi. Yageze ku bavuzi kubera imbaraga z'icyago. Niba ari amahoro yarabuze mu mutima, ntago mbizi. Niba ari icyaha cyamugoye kureka, ntago mbizi. Niba ari indwara ikabije yo mu mwuka, ntago nabimenye. Ariko ahantu nibanze cyane ni uko ijambo ry'Imana iyo rivuga riba ribwira umuntu w'imbere, kuko uw'umubiri yaravuze ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi azabiduha. Amen. Haleluya! Uyu mugore yaragowe ashaka gukira icyago, hanyuma akajya kureba abahanuzi, abavuga mu ndimi, abavuga ko Imana iravuze bose, abahishurirwa, aberekwa n'abarondora. Abavuzi bose yabagezemo. Abavuzi twabagereranya n'abo ngabo, ariko yari ataragera kuri mwenyewe. Hanyuma hari n'abahanura ari uko babatekeye ingoko, hari n'abajya mu ndimi ari uko babagaburiye. Aba bose yabagezeho, arabagurisha imyenda, arabaha. Uwo mugore yaragowe, sibyo? Mwumvise ataragowe, ariko icyo yashakaga gukira. Yesu we, hari korari y'iwacu igiririmba ngo mpuye na Yesu arankiza. Nta wundi muntu uzi ko abaganga, namwe mwarabibonye no mu buzima busanzwe, umuganga kuvura atazi ko urapfa, amenye ko urapfa yakwandikira akakwirukana. Akuvura atazi ko urapfa. Bari abantu baravura ariko ntibavura urupfu, kuko nabo barapfa. Nta baganga bavura indwara ariko nabwo ntibavura urupfu. Bavura indwara bagira amahirwe zigakira, ariko ntibavura urupfu. Ikimenyimenyi bakuvura batazi kurakira, kuko rimwe na rimwe hari igihe imiti yanga ya ndwara baguhaye bakongera bagahindura indi miti, bumva nabo bakuvura. Abavuzi rero nabo baragerageza. Ye nabijyanye aho hirya naho ngaruye hino mu buzima busanzwe no mu mwuka. Abavuzi nta muntu wagukiza, nta muntu wagusengera ngo kire, nta muntu waguhanurira ngo kire Yesu ataje. Nubwo musigaye mujyana amaturo ku bahanuzi
abandi mukabibitirira, abandi bagatera itika ati kutambwiye ko Imana yarakoze nyine yose ni wowe mwaraye niyo mwajyanye amaturo, ariko burya baravuye ntabwo bakijije. Ni Yesu wari ufite gahunda y'ubuzima. Abahanuzi Imana bababarira basigaye babyiyitirira, icyubahiro cy'Imana cyose bakagitwara. N'abanyamasengesho nabo Imana bababarira. Ni ukuri uba wasenze pe, ariko ntabwo amasengesho yawe yakiza umuntu. N'ikimenyimenyi ntiyagukuye mu bukene. Hari ibintu udafite, hari ibintu utihaye, iyaba usenga bigakoreka. Hari ibintu wari gusengera nibe biri ubuzima bwawe, ariko kubera ko ari Yesu ubikora, abo bavuzi ntabwo badufasha. Nahajyanye hose, hanyuma abasenga mujye muha Imana icyubahiro. Ni ukuri ni icy'Imana. Ubwo se ngo ko atavuze ngo kandi twaramusenye, ni ukuri warakoze. Ariko nasomye amagambo akomeye muri Yesaya 40:12 muzahasome. Ni Imana yabivugaga, ubuhanuzi bwa Yesaya. Yaravuze ngo nubwo wafata Lebanone ukayisenya igahinduka inkwi, ngo ugafata n'ibirarashyamba byo muri iryo shyamba ngo ukabibaga, ngo ukabihindura igitambo, ngo nizo nkwi ngo ukazihindura izo kosa icyo gitambo, ngo ntabwo byavamo igitambo kinyuza Imana. Urumva hari amasengesho dusenga kugira ngo akoreshwe uretse ubuntu bwe. Cyakoze amasengesho, haleluya haleluya, murandakariye, haleluya. Cyakoze amasengesho mvuka umuririmbyi yavuze ngo atuma wiringira ubuntu bw'Imana ukogeza ibihe byo gusenga. Ngo ibihe nsenga Uwiteka binarura mu magarara, ngo hanyuma nkiringira bwa buntu bwe nkogeza ibihe byo gusenga. Amasengesho aduhesha ikintu kiremereye kimwe cyitwa kuduhesha ubuntu bw'Imana buzadufasha. Haleluya. Ariko ni ukuri iyaba ama-etaje abayafite ari abasenze, iyaba babyaye arabazi gusenga, hari abantu bari kuba bafite abana benshi badafite n'umwe. Iyaba amazu yubakwa n'amasengesho ngo twarasenze ngo Imana ni ukuri. Ni ubuntu bw'Imana bwakubakiye, ni ubuntu bw'Imana bwatumye ushaka, ni ubuntu bw'Imana byatumye uba umucuruzi ukomeye. Ariko si amasengesho wasenga nganekeza. Uzi ko hari abakurusha batarara mu nzu, batabona nayo kwishyura, bayabona basenze, Imana ikabagirira ubuntu nanone. Hanyuma amasengesho aduhesha ubuntu bw'Imana. Imana ihimbaza. Ikibazo cya gatatu, nibajije abantu bari mu iteraniro babyigana. Icya kane ntabwo mbatindaho kuko abamubyiga barahari. Ni uburyo uyu mugore yakoresheje kugira ngo akire icyago cye, nabwo turabuvuga. Hanyuma icya gatanu ni ikiganiro Yesu agiranye n'uwakijije, n'uwamukoze kugira ngo akire ubuzima bukaboneka. Reka mvuge systeme nk'ebyiri, uburyo iyi systeme yamukoreho abo yakoreye. Ijambo ry'Imana, igitabo cya mbere cy'Abami ibice 19 umurongo wa 5 kugeza kuri 7. Yesu ntabwo ajya atanga serivisi atarakora ku muntu agiye kuyiha. Igitabo cya mbere cy'Abami ibice 19. Yesu yahasanze umugabo bita Eliya yakoze arananirwa, hanyuma ngo agiye ngo amusangana umwuka wo kwiyahura, inzara yamwishe y'umwuka. Hanyuma ngo asanga yananiwe, ariko yageze ku rwego rwo kwiyahura, ngo ari munsi y'igiti cy'umurotemo. Iki giti kingana no kuba mu rupfu. Hari igihe ubuzima bwanga umuntu akagera ku rwego atifuza kubaho. Hanyuma Yesu nagashobora, kandi ibintu bidutera kwifuza kutabaho, icya mbere ni umunaniro wo mu mwuka, icya kabiri ni ibyaha biturushya bidutera, kuko iyo tubirimo tuba turi mu rupfu. Eliya rero yari ari mu rupfu, hanyuma Yesu abanza kumukoraho kugira ngo amukize urupfu. Aramubwira ngo Eliya ngo abanza kumukoraho. Marayika wamugendereye mu isezerano rya kera bamwitaga marayika w'Umwami Imana, ngo amukoraho. Aramubwira ati Eliya banza ubeho, Eliya banza ubeho. Haleluya. Amukoraho, imbaraga yo muri we imubeshaho. Arangije ngo aramugaburira, ararya. Imana ihimbazwe. Uburyo bwa kabiri, kubera ko nari buhatinde, kandi mu ijuru iyo babonye uko gukorwaho bitakugizeho imbaraga ngo nawe ukoreho, kuko Yesu hari imbaraga atanga, ni systeme zihana.
Yesu uyu mugore yamukozeho, ariko agira imbaraga zimuvamo, ariko n'uyu mugore hagira ubushobozi bwo kumukoraho. Eliya rero yumvishe gukoranaho kw'Imana, arakira abaho. Hanyuma nari nasomye n'andi magambo ari muri Mariko igice cya mbere ku murongo wa 40 na 41, aho Yesu yageze mu iteraniro ririmo umubembe. Hanyuma ngo uwo mubembe aramubwira ngo ubishaka wanyiza. Aravuga ngo kandi nkugiriyeho umugisha nkagukoraho, ndabizi ko nakira ibibembe byanjye. Nkugiriyeho umugisha nkagukoraho, nakira imbaraga y'ibibembe maranye igihe. Kandi nasomye n'igitabo cya mbere cy'Abami ibice 5, basanga umugabo ngo yari umutware, ngo yarahawe gutsinda ibihugu, ngo rimwe na rimwe yahiteraga i Samariya akanyaga ngo cyangwa akahatera agiye kurwana. Urumva yari afite ibintu atsinda, yararirimbaga bagatsindwa, yabwiriza bagatsindwa, ariko afite ibibembe. Nabo iyo bakoze kuri Yesu, haleluya, n'abanyabibembe nubwo batsinda, nubwo ari abahanga mu kubwiriza, nubwo ari abahanga mu kuririmba, umuntu ashobora gutsinda ibihugu, agatsinda imidugudu, ariko afite ikibembe cyanze gukira. Nawe Yesu yamubwiye ngo ubishaka ukankoraho nkagukoraho nakira. Hanyuma reka duse n'abajya gusoza. Itandukaniro, gutandukanya abari kumubyiga n'abamukoraho. Nahishuriwe imbaraga Yesu yavuze ituma umuntu yamukoraho. Bibiliya iravuga ngo Imana ni umwuka, n'abayisenga bakwiriye kuyisengera mu mwuka no mu kuri. Umuntu wese uri mu rusengero, nushake uba ufite izina riremereye isi yakwise. Ari inkuru nasomye itangaje y'umugabo bita Mose, ngo yamaze kwa Farawo igihe kinini, ngo bamwita umuhungu w'umukobwa wa Farawo. Mwarabisomye namwe? Yabaye imyaka 40 mu kinyoma. Yinjira abiteranana ari mu kinyoma, ariko ngo umunsi yakuze ari ibintu yamenye. Hanyuma kugira ngo umuntu abe atari mu kumubyiga, Yesu ni Paulo wabyandikiye n'Abaroma, aravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana. Haleluya. Izi ntambwe 3 kugira ngo uve mu bamubyiga ugere ku bushobozi bwo gukora ku mwuka. Imana ni umwuka, n'abayisenga bakwiriye kugira amaboko y'umwuka ayikoraho. Haleluya. Kugira ngo umere amaboko Yesu abari mu bantu, korari yose iri kuririmba y'abantu 80, ababwiriza butumwa muri iki gihugu abari benshi, n'abaterana. Ubu mwe mwateranye sibyo? Hari n'abandi bateranye, hari n'abandi bari guterana, hari n'abandi bararara, hari n'abandi biriwemo. Abantu benshi bari kumubyiga, bari kumubyigisha iki? Nuko ibi bintu bitarababa. Icyambere, nago barumva. Kumva ni ikintu kiremereye. Yesu yajyaga abwiriza. Yesu yamaze imyaka 3 n'igice abwiriza, agira ibyiciro bigera muri 5. Yagiraga igiterane kinini cyabagamo abagabo, yababaze abagabo gusa ngo babone 5,000. Murumva abagore bari bangahe? N'abana guhera ku myaka 18 kumanura, ntago bababaze. Abagabo 5,000, guteranya habo bagore bangana batyo, guteranya habo bana. Hanyuma iryo teraniro akaribwiriza, akagira irindi teraniro rigizwe n'abantu 120. Bara nk'abakristo, niko twabivuga muri iki gihe, abakristo bahoraho. Akagira abandi 70 bajyaga baza kwiga ijambo ry'Imana. Akagira abandi 12 babigishwa be bagumanaga ahantu hose, bakanasangira, bakanateka, bakarya bataba mu rugo. Haleluya. Ubwo bari 70 twabakira nko mu makorari bakunda kuza nko ku rusengero kenshi. Nicyo cyiciro cya 70. Hanyuma agira n'abandi 12 baba muri muzabikorwa. Agira n'abandi 3 bajyaga bazamukana. Muri abo 3 agiye kugenda asubiye mu ijuru, muri bo harimo uwitwa Petero wamubajije ati ni iki gihe ugiye kugarura? Muri 3 abageranye Tabora, abazamukanye Getsemani, abageranye kuri ya misozi myinshi na Elayono, ngo muri abo 3
bari bataramenya ibyo Yesu yavugaga mu myaka 3 n'igice bamaraye. Nituvuga ngo kumva ijambo ry'Imana ni ikintu kiremereye, ni ikintu kiremereye gifite ibiro byinshi, kuko umwanditsi yaravuze ngo hahirwa abapfa bumva, ngo nibo bazazuka bakumva ijambo, bazumva impanda. Ubushobozi bwo kumva none ngo buhesha abantu kuzumva banapfuye, n'igihe bazaba batakivuga bazaba bumva. Hanyuma igice cya mbere ni abantu bumvisha ijambo ry'Imana bakagira agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana, uwo murimo ukabakorekeraho. Nababwiye ngo turafata umwanya munini wo gusenga, umurimo wo kumva ijambo ry'Imana ugahishuriwa kuciriweho iteka, hanyuma ugasanganirwa n'ijwi ry'imbabazi rikubwira ngo wowe ntago ugipfuye, hari uwakubambiwe. Yesu yahaniwe abanyabyaha rimwe Golgota. Haleluya! Uwo murimo ukagukorekeraho kandi ntiwawigiza. Ntabwo ari ibintu bigiza, ntabwo ari ibintu bigirisha, ni umurimo ukorekera mu buzima bwawe. Ibyo tuvuga ngo kuvuka kwa Yesu bikaba atari amateka kuri wowe, hakaba hari igikorwa cy'ubumana cyabaye mu buzima bwawe, kubera ko wumvise ijambo ry'Imana ugahishurwa uwo murimo wose w'impamvu yavutse mu isi, w'impamvu Mariya yamwongeje. Yesu yose ibere rya Mariya yaba ari kumwoza akavuga ngo Mariya we utarabaho nariho kera. Igitangaza Pawulo yabyandikiye Timoteyo, aravuga ngo ni igitangaza, si ugushidikanya. Ubwira ubwo bumana burakomeye, umwana kwerekanwa yambaye umubiri, Imana kwerekanwa yanga ibere ry'umugore. Umugore ni igitangaza, guhishurirwa umuremyi w'isi yose. Niko umuririmbyi wa 373 yaririmbye, umuremyi w'isi yose uhindutse muto, Uwiteka nyirigira, utaremwa udashira, akambara pampa. We ubu ni pampa utwaye Yesu. Kwa kundi bajyaga bahanagura mu kabono, bagamucira mu kabono kugira ngo umwanda ushiremo. Imana umuremyi, ubwo bwira buratangaje. Ibyo bintu kubishurirwa bikozwe n'ijambo ry'Imana, ukamenya ko uwo mushinga wose wakozwe ku mpamvu zawe, agakurira mu bantu, akaboneka, akambara ubusa, ari umusore w'imyaka 33 ku bushake, mu cyimbo cyo kujya gukwa, bakamubona bishaka yarakijije abantu, yarabagaburiye, yarahagije 5,000. Iyo karitsiye yabikoreyemo akayicamo yambaye ubusa, ari umusore wa 33 ku bushake. Uwo murimo w'ubuntu bw'Imana niwo turasengera cyane. Ibyo bintu rero ntago ari amateka, ni ukubishurirwa ubuzima bwawe bukabimenya, bukabyumva. Haleluya, haleluya, haleluya! Ubuzima bwawe bukabyumva ku buryo nubwo bimaze imyaka 2000 bibaye, wabihagararaho ukabipfira, kubera ko warabimenye, warabyumvise. Asifiwe, haleluya! Warabyumvise ugera ku rwego ubimenya. Ibintu uzi ni ibintu ukoresha, ibintu uzi ntabwo ari ibyo wize, ni ibyo ukoresha mu buzima bwa buri munsi. Wamara kubimenya ukabyumva, ukabimenya, wamara kubimenya ukabyizera, ubwo bwira. Wamara kubwizera, uwo murimo wose ukungana ukagukorekerwa mu buzima, hanyuma amaboko amukoraho. Haleluya! Gutandukanya rero abamubyiga n'abamukoraho. Abamukoraho ni abamenye uwo murimo, n'uwo murimo wo kwizera. Haleluya! Nabagenza urwo rugendo rwo kumva ijambo ry'Imana no kurimenya, bamurangiza bakabyizera, ayo maboko atagaragara. Haleluya! Ayo maboko ataboneka, ayo maboko atarebeka, niyo amutandukanya, niyo ashobora gutandukanya n'abamubyiga n'abamukoraho. Ntabwo ari amaboko y'intoki, ni amaboko yo kwizera. Niyo uriya mugore yamukoreshejeho, amukoraho mu bantu benshi, ngo yizera ko yakira icyago yari afite cyo kuva. Ubuzima bwamuvagamo, yagendaga ava, akaririmba ava, akabwiriza ava, akadiyakona ava, uko agenda, uko iminsi ishira, amaraso yamushiragamo.
yagendaga amushiramo, yatangiye akinisha utwaha duto, agira icyago kiremereye kimumaramo amaraso, kimumaramo ubuzima. Reka dusenge. Hanyuma ibikuza imbaraga zo kwizera byatuma umukoraho ugakira ako kanya, nabonye nka 5. Icya mbere ni ugusenga, ubuzima busenga. Umuntu uwo murimo wakorekeweho akagira agahinda ko mu buryo bw'Imana akihana, agahishurirwa uwo murimo wa Yesu w'impamvu yavutse akabatizwa ari Imana ko nkibere ari Imana. Ibyo bintu bikakubaho, warangiza ukamubona acunguwe ari gupfa, bamukubita inkoni z'imikoba, nta cyaha afite, umubiri utabukamo, nta cyaha azira, ukabihishurirwa ko ari wowe yaziraga. Abo bantu bakoreweho ibyo bintu bakabihishurirwa, ibikuza kwizera kugira ngo bakira ako kanya, ibikuza uko kwizera muri bo kugira ngo bakira ako kanya. Icya mbere kugira ngo numukoraho icyaha cyakunaniye kureka ukaba ukimaranye iminsi uva, icyago cyakubayeho igihe kinini, sibyo? Icyago gituma mu gakiza hava ukaba ukimaranye imyaka myinshi. Ababwiriza butumwa baraje, uyu munsi ni Yesu uraza, dukeneye ko ari we dukoraho. Haleluya! Abahanuzi baraje, biragereza tubiranga, twabisengeye 3 na 4 biranga, ariko Yesu mwenyewe arasaba ko tumukoraho kandi turakukozaho amaboko yo kwizera. Niyo maboko aradutandukanya n'abandi bari gutabaza mu myaka irangira. Abandi bari gushima ntibigereyo, hari abantu bari gushima ntibigereyo kuko amaboko amukoraho nayo bafite. Bari kubishima nk'iby'abapagani bashima kuko amaboko yo kumwizera, kwizera kuzana ubuzima, kwizera guhesha ubugingo ntako bafite kwa mukoraho. Yesu arakorwaho n'amaboko yitwa kwizera ijambo rye, hanyuma no kurimenya no kuryakira mu buzima. Imana ibaha umugisha. Icya mbere rero ni ugusenga. Gusenga nako sindi bukuvuge kuko abantu Yesu yayigeze kubwira umusamariyakazi, aramubwira ati abantu basenga ibyo batazi. Yaratinze kwiriba avoma asenga, aza mu materaniro buri munsi ariko asenga ibyo atazi. Bivuze no gusenga hari ibintu biba bigusaba. Imana twigishe gusenga. Muzajyeyo musome, muzasanga uburyo nyabwo bwo gusenga. Nuko ufite umuntu udafite abanzi, umuntu udatwara abagabo b'abandi, kandi abagabo nyine twabigereranya kiriya cyaha cyo gutwara abagabo. Uriya mugore ntabwo yatwaraga abasore, yatwaraga abagabo. Yari umunyegomwa, umunyeshyari, umutindi, mubi cyane. Yari afite ibintu, kiriya cyaha gihetse nk'ibyaha 8. Yari umuntu w'umwambuzi ugomwa abandi abagabo ba. Katumureke. Ariko gusenga biba gusaba gusenga ibyuzi, kuba ushobora kuba mu mwuka, gusenga Imana mu mwuka no mu kuri. Hanyuma icya kabiri gikuza kwizera gutuma umuntu akira ako kanya. Muracyahari? Haleluya. Abantu bagera niba Imana ibahe umugisha mwese. Hanyuma icya kabiri gikuza kwizera no guhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima. Ijambo ry'Imana uzi ntago ari ryo wasomye, iryo nzi ntago ari ndi kuvuga, iryo nzi ni iryo nkora mu rugo. Niba ijambo ry'Imana rinsaba kwihangana, nyine nkihangana. Haleluya. Niba ninsaba gusubiza nyituza, nyine nkasubiza, nyine nkaba mbikora. Ntago iryo nzi ari rinababwirije. Hari igihe umuntu abitondeka mukagira ngo ararizi, ntaryazi iryazi niryakoresha. Niba ntaryakoresha ntari murimo, kuko inkota ibaga niyo mfite. Nta muntu wakije. Naho iyo uri kubaga naryo ufite, umeze nk'uwacuze inkota mu giti yabaga. Iyo naryo umuntu afite ibigimbye, ibidafite ubumara. Aba ari igishushanyo n'igipupe, nka twa dupupe abazungu basigaye bakorera abana, akajya gukati nakurasa bikajya bijegera ariko bitavamo amasasu. Abantu benshi bafite ibijegera ariko bitavamo by'ibipupe. Bakaririmba ari ibipupe, bakabwiriza ibipupe. Yakurasa mu rugo wagerayo gasanga burya byari ibipupe. Nitegereje kano kantu ndatangara. Mushu siko mufite pome z'icyatsi n'iz'ubururu.
ari ibipupe. Mande dufashe tumukoreho, tuyikoreho. Yesu yaje azanye ubuzima. Duhuza ubuzima bwacu, bikuza kwizera gutuma dukira icyago ako kanya. Cya gatatu ni ukuzura imbaraga z'umwuka wera. Iyo umuntu yujujwe agira ibyifuzo bingana n'ibyo Imana ishaka ko agira, kuko umwuka mukopeza ibyo mu ijuru batekereje ko ari byo yifuza bigahita biba. Murabyumvise? Uriya kumukoraho udafite umwuka, ushobora gukora nk'icyangugu kandi ari hano, ukajya kumukoreraho icyangugu kandi ari hano, kubera iki? Wayobye, nta darayivu ufite, waho bagiye. Abantu badafite umwuka bifuza ibihabanye n'ibibarwanya, bahuza ibyo bagiye gusengera n'ibibarwanya mu muhamagaro. Umuntu akagira icyifuzo mu mwuka bakire, bakavuga ati biriya byamuturitsa. Bari gusaba kuzura umwuka kugira ngo umukoreho ukira ako kanya. Haleluya. Hari abantu tugihuje ko twakuzura umwuka wera niba dukeneye kumukoraho tugakira ako kanya. Hari ibyago biri mu rugo, hari ibyago byateye bitakuri, ariko abana barakunaniye, niba ukeneye kumukoraho ako kanya. Umugore bita Hana yamaze imyaka 7 asengera umwana abimenye, akajya habana no mu mwuka. Mu mwuka bakavuga ati nyamara utubwiye ukawuzura twagukopeza, ariko agasenga kimubiri. Ahita avuga ati Penina muramubona, ati none yamvugiye ku isoko no muri korari yamvuzeyo. Akananirwa gusenga Imana, agasenga Penina. Penina aramuremerera, ibyifuzo bye birangirana na Penina. Umunsi yuzuye umwuka wera muzasome. Mwaravuze ati ariko mu ijuru mwarakennye, namwe nta mutambyi mufite. Namwe nta mutambyi mufite. Dore ukuntu byagenze n'abahungu be, dore ukuntu babigenje. None umuduhaye umushyizemo iri joro twakubyarira umutambyi. Kubera iki? Umwuka yamukopeje. Umwuka, haleluya. Icyo ni cya gatatu gituma umuntu akuza imbaraga cyangwa amaboko, cyangwa gukuza ubwenge bw'amaboko yo kumukoraho. Kuko twavuze ko amaboko amukoraho atandukanye umuntu n'abamubyiga, ari ukwizera. Haleluya. Haleluya. Icya kane, bikuza ayo maboko cyangwa bigukuza kugira ngo ugire ubushobozi bwo kumukoraho n'ibigeragezo, nubwo bitaryoshye, ariko imibabaro. Yesu ngo yasigaje imibabaro ye kugira ngo tuyibabazwe. Paulo yajyaga abyirata, aravuga ngo bankubise ibiboko, akabigira ibintu byo kwiratara. Na Yohana twandikira mu byahishuriwe yaravuze ngo bene data, abo dusangiye amakuba n'ubwami no kwihangana. Hari imibatizo 3 Bibiliya igaragaza. Ivuga umubatizo wa mbere w'amazi, uwa kabiri ni uw'umwuka, uwa gatatu ni uw'umuriro. Imibabaro ya Kristo Yesu muri Mariko 10:37 muzahasome. Bene Zebedayo bari abo kwa nyina wabo, simubyibutse, ngo baramubwira ati watubabariye tukazicara iburyo bwawe, umwe akicara ibumoso undi akicara iburyo. Ngo arababwira ati ibyo munsabye ni mubizi. Aravuga ati muzashobora kubatizwa umubatizo nzabatizwa, n'igikombe nzanyweraho muzashobora kukinyweraho. Ngo barikiriza ngo bumva ari ikizahabu, ngo cyangwa indi Champions League isohoka. Aravuga ati tuzakinyweraho. Ati sawa, ni sawa. Yesu hari imibabaro aducishamo kugira ngo tugire amaboko yakira ibyo afite. Haleluya. Kugira ngo tugire ubushobozi bwo kwakira ibintu bimuriho, tumukoreho, tumubone, naho ubundi wamukoraho ukamubura. Icyanyuma ni uguhuza, ni ukurwanya inarijye ryo muri wowe, kurwanya inarijye. Hanyuma reka dusenge. Nari ngiye kubabwira inzitizi cyangwa ibituma tutamukoraho. Ari bikuta, reka mvuge nka 2 gusa dusenge. Ibikuta 2 bituma tutamukoraho, kandi wenda no kwizera tugufite twaranamwizeye. Icya mbere gica ayo maboko. Hari abantu bamugara bashaka kumukoraho, ndamukoraho, agaririmba indirimbo ariko zitarimo kwizera, agataha Satani akamutera jido,
anavuze ati tuzajya mu ijuru, cyangwa ati mwihangane Yesu azaturuhura, ariko Satani akamukubita jido y'ibiciro ati wamenye aho byageze. Agahita atangira gutekereza ubwoba bw'ubuzima. Icyo gica amaboko yo kwizera. Ubwoba buca amaboko, buhindura umuntu umugaye, ubana n'ubumuga bwo mu mwuka bwo kudakora kuri Yesu ngo akire icyago. Twasenga. Icya kabiri, kandi ubwoba butera ibyaha byinshi mubona abantu b'Imana, kuko umuntu wifashe agafata icyemezo cyo kuza kuba hano izi saha, harimo n'abazanye abana b'impinja baba bashaka Imana, sibyo? Haleluya, haleluya. Ni ukuri nta muntu uri hano ari gukina, nta muntu uri hano ari mu mikino ya komedi yajya kuyikomedira ahandi. Umuntu wese uri hano akeneye Imana, ariko hari igihe tuhaba tumugaye, dufite ubumuga bwaturutse ku bwoba bw'ubuzima, kandi ubwoba bwirukana ya maboko yitwa kwizera, gukora kuri Yesu. Haleluya, haleluya. Ibyaha byinshi abera bakora bari mu nsengero, ukurikiranye umuntu akavuga ukuri nk'uko kuri mu mutima, ibyaha byose bituruka ku bwoba. Yesu yaravuze ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abantu bakunda kubeshya bakabikora, n'abanyabwoba n'abatizera. Abanyabwoba ngo bafite umugabane, abanyabwoba bafite umurage utari uwo mu ijuru. Kandi ibyaha byinshi, impamvu mwumve ikintu cyantangaje, abagatolika, abakaridirane b'abagatolika basohoye itangazo rivuga ko ibitaro byabo bitazongera gufungira abantu gufunga urubyaro no gukuriramo abantu amada. Baravuga ati twebwe ibyo bintu ni icyaha. Bafata n'imirongo yo muri Bibiliya barabirifaringa, baravuga ati twe amasantere de sante yacu ntago azigera akuriramo abantu inda, nta nubwo umugore n'umugabo baratonda. Nibwo buryo Imana yashyizeho, mwumve igitangaza, nibwo buryo Imana yashyizeho bwo kugira ngo abantu babyare. None twebwe twakora icyaha kingana gutyo? Babitenze, barasinya, barihuza, barasinya, barirukana, ariko dufite abantu ngo basenze Imana irabibemerera. Abanyabwoba ntago ari Imana yabibemereye, n'ubwoba bwabibemereye. Reka dusenge. Bavuganye n'ubwoba babyitiranya n'Imana. Hari n'ibindi byinshi tutavuga, ari uko ibyo aba ari ibintu byabaye ofisho, ariko uganira na mwene so akakubwira ngo ibi ntacyo bitwaye, njyewe narabisengeye. Imana ntago ari Imana, burya ni ubwoba. Ngo nese utishingiye ngo wayakura, burya wayabona. Ababyizeye bose baragiye, baragenda, pasiteri arabasengera, ariko baca imbere y'Imana, baragize urugendo rwabo rw'urugo. Imana ni abanyabwoba. Ubwoba buteza guhemuka, ubwoba butera abantu ubusambanyi, ubwoba butera abantu kwiba, ubwoba butera abantu kugambana, ubwoba ni inyundo, ni umupanga uca amaboko akora kuri Yesu. Ngiye kubabwira n'amaganya y'iby'isi. Amaganya y'iby'isi, umuntu wese ufite amaganya aba yananiwe kwizera. Ubwoba butera ibyaha, butera kwesikoroka. Amaganya y'isi akura kwizera, ni amaboko, ni umupanga, ni igisasu cy'ikigerenade gituritse amaboko akora kuri Yesu. Kadusenge. Ngiye kubabwira n'akandi kitwa ubwenge, ariko byangora kubibasobanurira mu minota nsigaranye. Ibintu by'ubwenge, Adamu na Eva byabakuje mu busabane n'Imana. Yavuga ati nimuzajye ku giti kimenyesha ubwiza, icyiza n'ikibi. Ubwenge ati njyewe nsirebera umuntu tuzabana, ati mbona afite imico myiza. Uzi niba kuwa mbere azaguruka azajya arara mu giti? Mujye mubyimenyera. Njyewe nzajya gucuruza hariya niho hambereye, uriya mukobwa rero twashobokana kubana, mbona agerageza. Sawa, ubwo Imana yaremye umuntu itamumenye, itamuremeye kwimenya.
igiti cy'ubugingo cyaheshaga umuntu ko Imana imumenyera. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana. Utuntu twose tw'utudetaye ijuru ryari rikeneye kubitubaza, kandi iyo ufashe uwo murongo barabikubwira, no kwambara barabikubwira, baravuga mu ijuru bakagera no ku midodeshereze y'imyenda, baravuga ubashatse bagufasha kugenda bakazakugeza mu ijuru kuko nibo bahazi. Ariko mwashatse kubyimenyera, ni logique, ni vraiment, ni so. Dusenge. Hanyuma mbifurije kumukoraho. Tugiye kwinjira mu kirere cy'umwuka cyo gusaba ayo maboko yitwa kwizera. Imana ibahe umugisha. Mwaturije imbere y'Imana, mwumvishe neza ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha. Hanyuma ijambo ry'Imana ni igitangaza, ribwira umuntu icyiciro arimo. Uri kumubyiga cyangwa ufite ubushobozi bwo kumukoraho. Ese niba ubufite bwagukiza ako kanya. Rigari nabo Yesu bamukoraho ntibakire, ukabasanga muri korari barazezengeye nganoza. Wa mugabo bohereje bari Toromayo ati genda wiyuhagira isiro, wama tubonye bigahita ibiti bigende kandi ari abantu. Kubera iki bamukozeho, ariko bamukora naho kwizera kutabakiza ako kanya. Hanyuma reka dusenge. Barito ibiti biragenda, ntuza aho ijipo bayigeza, ntuza aho bavugira, ntuza aho bagirira ibanga, ntuza Yesu mwa. Reka dusenge, hari n'abamukora ariko ntibagira ubushobozi bwo gukira ako kanya. Akajya aba muri korari abyina muzunga, anywa shitani, hajya ni shitani niyo yaje kariya kaje kagezweho ubu ngubu, ka shitani. Ni ukuri niko nabonye handitse, ni shitani. Ngo ni bagashyira mu rurimi rwiza shitani. Baba babona ibiti, nyamara turi imbere y'Imana. Haleluya, mu gitaramo cy'abera. Haleluya. Hanyuma tugiye guhaguruka dusenga. Umuntu wese aza ukuntu amaboko yareshye, yabaye ibikuri amukoze habona ibiti bigenda. Ati no muri korari baragenda bameze nk'abarizirayi. Ati tugiye Yerusalemu bajya kukugororera. Ati reka ati ngororano, ati muzimbere mu cyaro cyangwa muzihabagarago. Barizi yanze kujya Yerusalemu, nazi gutandukanya niko ko agezeho, kubera ko ibiti bigize ute yamukozeho igice. Amaboko yagarukiye mu nzira ntiyahita akira. Ibiti bigira bite, ntago azi gutandukanya abakobwa n'abadamu, nta nubwo azi gutandukanya amadamu we bahuye, uwo yohereza akarabo n'uwo yandikira message, nyine biba bikigende. Ntago azi imyambarire ikwiriye abantu b'Imana, ntago azi gutandukanya Roromodo we ni wa wundi wambara ijipo, abihuza nyine byose abihurizamo, kandi ari umusore. Zimwabonye umusore wambara ijipo wita Mane Marite. Iyi ni we Roromodo. Ariko twajya imbere y'Imana tukayibwira uko tumeze, tukayibwira ngo twebwe twagukozeho ariko ntitwakiza ako kanya. Turacyafite ibintu biva, turacyafite imboneranye ku maso, ntago twakize ako kanya. Hanyuma tujye imbere y'Imana. Ese muri riteraniro hari umuntu ugiriwe umugisha n'Uwiteka ko icyago gikomeye ari ukutamenya Yesu, kandi amaboko yo kwizera ukaba utayihereza? Yaba ari muri riteraniro muri iki gitaramo atarizera umwami Yesu, cyangwa yarigeze kumwizera akumva byamunaniye kubera ko atigeze agira bwa buryo butatu, kumva ijambo ry'Imana, kugira agahinda ko mu buryo bwaryo butera kwihana. Kuko umwanditsi w'agatabo k'umugenzi yaravuze ngo iyo asomye ijambo ry'Imana ntabwo yicira urubanza nk'abacamanza, ahubwo yicira urubanza nk'uko ijambo ry'Imana rirumuciriye. Ese hari umuntu ijambo ry'Imana ricira urubanza rungana n'urw'ijambo ry'Imana kugira ngo yemerere imbere y'Imana ko we na gahunda yo kumukoraho itigeze iba? Kuko abamukoraho ngo nabafite kumwizera. Azamura ikiganza kubw'ubuntu bw'Imana niba agiriwe ubwo buntu, kuko ni igitangaza. Simubizi se ko Mariya yumva ijwi rya Mikayeli wenyine? Abandi bose barimo. Na n'uyu munsi Isiraheli baracyashyira abakobwa muri boot camp ngo bazatwita umukiza. Nyumvira nawe nyumvira ngo bacyabashyira muri boot camp ngo bakabashyira ahantu ngo kugira ngo bazatwite Mesiya, kuko basomye ubuhanuzi buvuga ngo umwari azasama inda. Hanyuma yarababenzerera yiyizirina
twebwe aratubenguka. Ubu hari abantu uwo mwari, haleluya, batwise Yesu. Ubwo buzima igise baracyumva, nubwo babasanga basinziriye ntibitwara uko babonye umukiza baramutwise. Hanyuma niba nawe ugiriwe ubwo buntu bwo kubengukwa n'ijuru, zamura ikiganza gutya tugusengera ijuru niba ari kubengutse. Ni umugisha ukomeye umuntu utarakizwa, tarizera Yesu. Yesu agiriye ubwo buntu. N'uwaguye, ntabwo mvuze idini, ni uguhura na Yesu gusa. Yesu akagukoreramo uwo murimo wo kumwizera ugakizwa. Zamura ikiganza gutya. Patrick na Claude muze dufate mikrofone dusenge. Yesu akora ubwo buryo bwo kumukoraho, abidukorere uwo murimo wose w'ubuntu, ukwakira kwizera guhesha abantu kumukoraho, na bya bindi byose bigukuza. Claude nakubonye inyuma agufashe, hanyuma dufashe dusenge uwo murimo wose w'ubuntu bw'Imana. Winginge Yesu ukorekere muri wowe. Umugabo bita Paul yajyaga yumvise urupfu rwa Yesu mu buzima bwe, ararwumva aranabitangaza, aravuga ngo njyewe ngendana inkovu za Kristo mu mubiri wanjye. Ntabwo ibintu by'agakiza ari ibintu umuntu yigiza, ubyigiza umwaka umwe ariko ntabwo wabyigiza ibiri. Hanyuma dukeneye ko uwo murimo wo gukorwaho no gukora kuri Yesu akumva imbaraga zimuvuyemo udukorekeraho, kuko birashoboka ko waba waramukozeho ariko ukaba ukibona ibirorirori ibiti bigenda kandi ari abantu nturareba neza. Imbaraga zimukoraho